Uyu munsi niba uzi ko wanga abantu banuka mu kanwa, nagira wicare hamwe tuganire ku ngingo itangaje y'ubuzima. Ingwa prikata, ururimi rufite ibinyamanyama biteye ubwoba. Ingwa prikata, ibi byaba bituruka hehe? Ingaruka zabyo ku muntu ni izihe? Niki wamenya ku bwoko bw'ururimi utigeze ubona mu buzima bwawe? Ushobora kuba ufite ururimi rusanzwe, gusa ku bantu bamwe bisanga bafite ururimi rusa n'urufite ibyobo muri rwo, fissure tongue. Igice cyagana hejuru no ku mpande cyangwa se mu mpande h'ururimi hirema ibisa n'ibinyamanyama bihekeranye uko bigenda bisimburana. Ubujyakuzimu bw'izi nyama cyangwa se bw'ibi binyamanyama n'uburyo biza cyangwa se n'uburyo biba bimeze bijyanirana na buri muntu, gusa ku bantu bamwe hari n'abo bimera nk'ubutaka busataguritse. Ntabwo ari ibintu wakwishimira kureba no kwibonaho, gusa nanone iyi ntabwo ari indwara nk'uko abantu benshi babitekereza cyangwa se nawe uri kubitekereza. Si indwara kuko ku rurimi rwawe nta buribwe wumva iyo rumeze gutya. Ururimi ruba rukora neza. Nyamara igitangaza abantu benshi cyo kwibaza ni ese bituruka kuki cyangwa se biterwa n'iki ngo wisanga ururimi rwawe rwarahindutse gutya? Mu bishobora gutuma ururimi rwawe ruhinduka gutya harimo imyaka ndetse n'uruhererekane rw'umuryango. N'abasuje nitwa Ismael Mugisha, iyi ni Télé Montagne Rwanda. Iki ni ikiganiro menya byinshi, tumenya byinshi ku bibera mu isi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibitangaza cyangwa se amabanga utazi ku bwoko bw'ururimi rw'inyamanyama ruboneka mu kanwa k'abantu bake ku isi. Twibuke ko buriya ushobora kuba ntabyo wari uzi, gusa ururimi rwawe ureba ubundi bigizwe n'inyama 8 zose hamwe zikora zigakora zikoresha ururimi rumwe. Biratangaje nta nubwo bigaragara, ariko nanone tugiye kwiga ibindi byinshi ku rurimi mu minota 8 igiye kuza. Icara hamwe rero, kora subscribe uzajya ubona ibiganiro by'ubwenge. Mu gusobanura aho bene ubu bwoko bw'imihindagurikire y'ururimi buturuka, byadusaba gusobanukirwa ingaruka z'imiterere ya muntu cyangwa se ibiherekanwa mu muryango ndetse n'imyaka ya muntu. Uko bigenda mu buryo busobanutse ntabwo bizwi, gusa hari uburyo bubiri. Muri bwo ku mwanya wa mbere tuhasanga uruhererekane rw'umuryango ndetse n'imiterere yabo ukomokaho. Iyo umuntu afite bene wabo bavukanye bene ubu bwoko bw'ururimi, nawe biba bishoboka cyane ko yisanga rufite. Wabikura ku babyeyi, wabikura kuri bene wanyu bakwegereye mufitanye isano. Iyo umuntu mu muryango w'iwanyu yigeze kugira ubu bwoko bw'ururimi, ni ibintu utajya ku ruhande rwose ko nawe biba bizakugeraho. Ikindi kintu gituma umuntu agira ururimi nk'uru ni imyaka. Birazwi neza ko ibi atari ibintu wapfa kubona mu bana bato cyane. Uko umwana agenda akura, amahirwe yo kugaragara kwabyo agenda azamuka. Ndetse uko umuntu akura, ibi bisa n'ibinyamanyama bigenda bijya munsi cyane, bicukuka cyane ndetse bikaba binini. Umuntu ashatse yabyita ko umuntu abivukana, ubundi bikagenda bikura uko nawe agenda akura. Bivuga ko gucukuka k'ururimi byisumbuyeho akenshi biterwa no kugenda ururimi rusaza. Gusa rimwe na rimwe ibi hari nubwo bigaragara cyane mu buzima. Rimwe na rimwe bigenda biza gake gake ku buryo bishobora kugaragara cyane ku myaka 40 n'imyaka 50 aho ngaho. Kubw'iyo mpamvu reka turebere hamwe ingaruka mbi ndetse n'ibibazo ubu bwoko bw'ururimi bushobora gutera nyirarwo. Urugero bizwi neza ko bitera kunuka mu kanwa ndetse n'izindi ngaruka tugiye kurambura nonaha. Abantu benshi bahura cyane n'ingorane iyo bisanze bafite ubu bwoko bw'ururimi, nubwo nta ngaruka mu buryo bw'uburibwe akenshi zigaragara cyangwa se biteza. Uko ururimi ruteye birema ahantu heza h'isoko y'ibibazo igihe cyose isuku yo mu kanwa ititaweho. Nk'ubu ingaruka mbi z'ubu bwoko bw'ururimi za mbere ni ukunuka mu kanwa, ibizwi nka halitosis. Umuntu aba ashobora kunuka mu kanwa bihoraho kandi by'igihe kirekire. Nk'uko bigaragara, ukuntu ururimi ruteye biri mu bwisho bworoshye cyane bw'imyanda ituruka ku biribwa turya, utunyangingo tw'uruhu twapfuye, udukoko cyane cyane utwitwa anaerobic bacteria. Utu dukoko dushwanyaguza byose mu bifatirwa hagati muri izi nyama nk'ibiryo byasigaye cyangwa se bisigara mu kanwa nyine.
muri izi nyama z'ururimi birumvikana ku buryo umuntu rwose anuka mu kanwa bidasubirwaho. Burekura ibinyabutabire byo mu bwoko bwa sulfure, nk'iyi iboneka mu bitunguru. Ingaruka: umuntu anuka mu kanwa kandi niyo yakoza mu kanwa, bingana iki? Ntacyo bitanga. uretse ibyo ngibyo, ibi bintu biba bishobora no kuvamo uburwayi cyangwa se indwara. Ibisigazwa by'ibiribwa byibika muri izi nyama ndetse n'ubuhehere bwisangamo birema ahantu heza ho kuba havamo uburwayi. Ubuzwi cyane ni ubwitwa oral candidiasis thrush. Ku rurimi ahagana inyuma hiyubaka ibintu by'umweru cyangwa se bijya kumera nk'umweru. Ibi bishobora gutera umuntu uburibwe, akajya yumva asa n'uwahiye ku rurimi, ndetse iki gihe niyo honyine ubwoko bw'ururimi bugaragaza ikimenyetso cy'uburibwe ku muntu honyine, erythema migrans. Hari n'ubwo wumva ururimi rukurya bisa n'ubushye, ndetse ukumva wagira ngo hari uburibwe bumeze nka kumwe inzuki zikutwinga. Akenshi iki gihe ururimi rwawe ruba rwajwemo n'indwara izwi nka geographic tongue cyangwa se erythema migrans. Gusa nanone ni byiza gutandukanya uburibwe buturuka ku rurimi ubwarwo ndetse n'izindi ndwara zijyanirana narwo. Dore ibindi wamenya kuri ubu bwoko bw'ururimi. Ubu bwoko bw'ururimi akenshi buboneka mu bantu bafite ubwoko bw'indwara runaka zirimo nka Down syndrome ndetse na Mercalson-Rosenthal syndrome. Izi ndwara ubwazo ni ikindi kiganiro n'iyindi ngingo. Gusa nanone umuganga akubonanye ubwoko bw'ururimi aba ashobora kuba yatekereza ko waba urwaye izi ndwara, aba yagusuzuma rwose birumvikana. Dore uko wabyirinda, dore uko wabivura. Nta muti nta rukingo, kuko ubusanzwe ururimi ubwarwo si uburwayi. Ikibanze ni ukurinda ibibazo bitera: kunuka mu kanwa, isuku no kurwitaho. Ku muntu ufite ubu bwoko bw'ururimi biba bisaba ngo arusukure buri munsi. Bisaba gukoresha uburoso bw'amenyo bworoshye cyane, cyangwa se nanone hagakoreshwa bimwe mu byabugenewe bikuba ururimi nk'ibyitwa tongue scraper, kugira ibice by'indani mu nyama ubikube neza mu nyama z'ururimi bigerweho mu buryo bwiza. Kandi ibi bifasha mu gukuraho byose mu bisigazwa by'ibiribwa byaba byihishemo. Bisaba umuntu kunywa amazi menshi, bitihise uba ugomba gushaka umuganga akajya gukurikirana. Iyo unywa amazi menshi bituma amacandwe yawe aba menshi cyane. Ibi binafasha mu gusukura ururimi cyangwa se mu kanwa muri rusange. Mu gihe cyose ururimi rwawe ruteye uburibwe, ibimeze nko kumva wahiye kuri rwo cyangwa se wumva ubushye, ibisa n'umweru byibaka ku rurimi inyuma, iki gihe biba bisaba ngo wegere umuganga agufashe kurwanya ibibazo bitaraba bibi, bitaragera ahantu habi. Muri make, ururimi nk'uru rw'inyamanyama ruratangaje. Umuntu aba ashobora kubana narwo ndetse by'igihe kirekire nta buribwe rumutera. Kwita ku isuku, ibibazo ubusa n'uwabirangije. Naho ubundi, iyi ni Télé Montagne Rwanda ukurikira. Ibiganiro nk'ibi nta hantu bikurikirana. Iki kiganiro wagikunze, wifuza kwiga ikindi kintu gishyashya, dore ikindi kiganiro wareba kuri screen yawe cyangwa se ku kirahuri cyawe uri kurebera iki kiganiro, kandi nanagishyize muri comment hasi munsi y'iyi video. Reba icyo kiganiro nacyo ni cyiza. Nitwa Ismael Mugisha. Naho utaha.